ubwonko bwo mama wacu amaze gusohoka amaze kugenda ntangi urumva nayo nsigaye mu gipangu njyenyine ngiye kubona mbona uwo mutipe arasohotse wa musore ariko nanjye nkaba nari maze iminsi nicara mvuga ntari komana wazanyetse n'umugabo wambaye ubusa byonyine noneho ubwo ufite imyaka ingahe nafite imyaka hafi icyenda umva nari mfite ubushyuhe atinda gutaha wa mugabo ubwo tuba twikiniye iby'abana nyine yego tumaze gukina iby'abana ngiye kubona mbona nkuyemo imyenda neza rwose nk'uwambura uruhinja ashyize imyenda yanjye hariya we urumva yari yambaye ikanzu y'abasilamu yari yanyiteguye yari umusilamu ngiye kubona mbona nyine asa nk'uzamura nyine arambwira ati ngiye kuba papa nawe uraba mama nturire amubwira ndi kubabara ko naje kubabaramo gakeya amatako arabyimba aragenda ngurira utunini muri prive utunini ndatunywa mbona byarangiye nogera nkwifuriza ibihe byiza niba ugikomeje kubana na Dream TV ntekereza yuko stories zacu n'ubundi zikomeza kubageraho mbere y'abandi mukora subscribe mwebwe mukoreye subscribe gusa dukomeze kugenda tubana ibiri kugenda biba hirya no hino byose bikomeza kugenda bibageraho ndacyakomeza kwiganira n'abantu batandukanye batubwira ibyo tugomba kwirinda ibyo tugomba kwitwararikaho ntabwo tuzigera nyine dutezuka cyangwa se turekeraho hagati aho ngaho ndi kumwe niba ari umukobwa niba ari umugore ariko witurije cyane niwe tugiye kuba tuganira kano kanya right now yambaye akantu kari sexy tumitwe bita sexy kabisa ukuntu mbamona ibintu hari umuntu ejo bundi bamubwiye muri comment avuga ngo ngirare mwa bantu mwe ntarari ngira ngira umugore muramenye ntarari ngira rwose ariko it's okay ubwo baba bamuse mvuga nyine ari nta wamenya reka tumuhe ikaze n'umuntu ukomera cyane yego wageze kuri Dream TV baragukurikiye buriya bari kukubona yego nageze ariko umwana n'uduki wisiga kugira po iri natural ntagaheri nta kintu duki bisiga nisiga amavuta asanzwe nawe ni wisiga amavuta y'inka oya nisiga amavuta bita roroheje yitwa siri avangamo na gereserine bita koko parupe bikagenda neza agahubwo akanyerera nuko umuntu yakanyerera ati ndanyereye wabibonye niko umwana ngo ukore siporo ngo byadanje ku buryo ngo wakoze akaguru mu bitugu n'ahantu hose cyane sureba ukuntu akaboko kanjye kamera ese ubu wakagira gutya ese ubu uravuta binkoreye imbwiza ukuri oya nzabigukorera undi munsi ni ukuri ndi kumva waza kubinkorera nyuma rero ugira gutyo ukurikira ibiganiro kuri Dream TV ubona abantu bari kuvuga ukuntu ngo byabagoye ngo babahohoteye bakabambura ubusugi urahamagara urambwira ati rugange reka nze nkubwire ibi bintu abakobwa baba babeshya tuba tubyishakira bariya abakobwa benshi bagiye bambwira ngo aba benshi barambwiye ngo baransindishije abandi ngo shiri ngo yaramfashe ngo burake ngo nsanga ngo ndiwe ngo nabizi ibintu nk'ibyo apa ababebe barabeshya nabo baba babishaka ni kuvuga ngo nkanjye bimbaho bwa mbere nari mvuye muri siporo aho bita majengo ku Gisenyi i Rubavu noneho igihe ndi kumanuka mvuye muri siporo mfata skate nzikuramo nzishyira hasi skate biriya bagenderaho uba uzi kubigenderaho cyane ndangije mpita mfata mu rugo hari hafi aho ngaho aho bitaga mu ibonde mfata amazi ndakaraba amaze gukaraba ariko tukaba dufite umugabo duturanye ariko atarashaka umugore ariko afite fiance umugabo yego noneho ubwo ngiye kubona mbona mama wacu aragiye urumva namaga kwa mama wacu naragiye ngiye mu buryo bwo kwiga amaze kugenda nanjye noneho ndavuga ubwo agiye reka nikinire nakundaga kwambura akantu kagera aha ka mucikopo iyo ndi mu rugo nakundaga kwambura akantu ka mucikopo kagera aha kurumva nari nsirimutse kuko narerezwe n'abazungu njye narerewe mu kigo cy'imfubyi urumva ko narezwe n'abazungu igihe nyine mvuye mu kigo cy'imfubyi bingendekera gutyo ubwonko bwo mama wacu amaze gusohoka amaze kugenda ntangi urumva nari nsigaye mu gipangu njyenyine ngiye kubona mbona uwo mutipe arasohotse wa musore ariko nanjye nkaba nari maze iminsi nicara mvuga ntari komana wazanyetse n'umugabo wambaye ubusa byonyine noneho ubwo ufite imyaka ingahe nari mfite imyaka hafi icyenda
umva nari mfite ubushyuhe cyamayi nkaruta bagikamembe imyaka 9 noneho umugabo tugomeza mbese akagomeza nganiriza aho bigeze noneho mbonye mama wacu yatinze njya kwirebera yo filime kwa wa mugabo nyamara kujya kwirebera yo filime urumva nagiye sinibutse gushyiraho akantu ibitako byari biri hanze kuko nari nkiri na munini warukiri munini sibyo ubona nanose nari munini ujegajega noneho ubwo ndinjira amaze kwinjira umugabo sinkamenye ko naho ubusambo bwa mutashye arambwira ati sukunda gukina iby'abana ndavuga ndabikunda ati noneho rero dore wa bebe mu gipangu wabagamo umwana bita bebe w'umukobwa ati dore wa bebe naba hari twikinire nese urakina iby'abana wowe uri mukuru ati ndabikina ariko akubaza urumva aho ngaho byari bimaze kugera ngeze mu myaka 10 n'utubere twaraje reka da nagirinze mbyara nagize amabere aruko mbyaye yo n'amabere nigeze n'aya ngaya n'aya matirana abona nashyizemo akantu gatubura ibere egada aho ni wambara n'iki aho ni wambara n'ikibuno oya to nakiriho yego nuko ngubwo mama wacu aratinda gutaha ubwo urumva ari yagiye muri korari bari abarokore atinda gutaha wa mugabo ubwo tuba twikiniye iby'abana nyine yego tumaze gukina iby'abana ngiye kubona mbona nkuyemo imyenda neza rwose nk'uwambura uruhinja ashyize imyenda yanjye hariya wowe urumva yari yambaye ikanzu y'abasilamu yari yanyiteguye yari umusilamu ngiye kubona mbona nyine asa nk'uzamura nyine arambwira ati ngiye ngiye kuba papa nawe uraba mama nturire nkamubwira ntabwo ndira ariko impamvu navugaga ko ntarira nari mfite amatsiko yo kwirebera umugabo wambaye ubusa noneho kuko najyaga no kumviriza nkibaza se mama wacu n'umugabo we barimo duke buriya abana bagira amatsiko cyane najya kumviriza ku rugi ariko nanjye ndavuga nti ntange ibi bintu ndabishaka ubwo urumva nabyumvise vuba vuba nyimara kubyemera ubwo turabikina nyine tubikina na wa mugabo aramfata ubwo urumva naje kurwaramo gakeya njya mu nzu mama wacu akajya ambaza tese uri he mama wacu bwageze ubwo aza kajya amaze ati ese uri hehe amubwira ndi mu cyumba ese wabaye iki kutasigaye ubyuka bimeze gute ubwo urumva nari mbikoze bwa mbere kudabyuka bimeze bite amubwira yewe narwaye wagiye mu mihango se ni amubwira narwaye ubwo nyine we yaraje asanga imyenda nayo yangije avuga ati ubwo nyine umwana yakuze ntiyabyitaho ariko umugabo yagize ngo ni impintuza wagiye yagize nagiye muri regre ntiyabyitaho noneho niko kwa kundi kutita ku mwana gumube hafi umenye ikibazo afite ubwo nyine ndabihamana ngiye nyiracyo ndagihamana ariko ngumva bya bintu ni byiza tu nubwo nababaye ariko numvaga ari byiza rikada ariko ntabwo nababaye cyane kubera gukora siporo cyane urumva ntabwo ubabare bwishi nagize nk'ubwo isugi nyasugi yagira noneho ngiye kubona mbona mama wacu none arongera aragenda hasigara umukozi mu rugo nibete wa mukozi bamubwiye ngo nkarabye mpita ngenda ninjira mu nzu ya wa mutipe nanone ya wa mugabo cyacyo ariko ubwo ngubwo nabwo birabaye agikubitamo mbona Yakobo iragurutse kimara kuguruka ndavuga se ibi ni ibiki mwoka byaramye ubwo urumva ntabwo nibwiraga ko natwara inda nta nubwo nibwiraga ko nahatwarira sida ibyo ntacyo byabaga bimbwiye ntacyo nitagaho kuko urumva nari mutoya ngiye kubona mbona wa mugabo mbona nawe yatangiye kumenyereza nk'umugore urumva agiye naramubwiye ndi kubabara ko naje kubabaramo gakeya amataka arabyimba aragenda ngurira utunini muri prive utunini ndatunywa mbona byarangiye noneho nza kubyongera ari uko nshatse umugabo ariko ubwa kabiri mwari mwahuye ubwa kabiri twarahuye tunahuye bigenda neza rwose ku myaka yawe 10 utaranajya mu maregere reka da ntaraganya no kuzana umututu w'ibere mwana ko wasambanye ukiri mutoya ubwo nyine nawe urumva aho biryoshye umuntu ajyayo si ngewe nari kubona ibi biryoshye nkanga kubikora nka rero icyo gihe wigaga mu wa kangahe nigaga mu wa kane amatsiko wari ufite yo kubona umugabo uzi ugahise arangira cyangwa arakomeje uragira ukajya wumva ujya uhora wibonera abagabo si ukukubeshya nimba bya bindi bavuga kwikuriramo inzembe kw'abasilamu ni ibiki ahubwo nahise numva narumuye najya mbona umutipe nkavuga ni kabisa wakumva
Wego ni wahisu mindaya? Oya, nago na wahisu mindaya. Ahubwo nyine urumva wambwira ga tugende twaragendaga. Si eh mwagendo mugize nubwo. Sida muri ibyo bihe byagenze bitubwo. Muri ibyo bihe nyine. Urumva. Hariya bigaga mu kangahe? Yewe ka. Muri ibyo bihe urumva mana ntimba n'uburwayi bwarabaga ntimba butarana waga nkubimbaze. Ariko nihuriraga kenshi nihuriraga n'abana twanganaga. Nago nakundaga guhura n'ibigabo bikuzi. None n'icyo gihe mwana uwo musiramu abantu mwakabyene maze kugira ndi kumumenesha amabanga nuko ngiye numvise ibintu nari niteze ko ndi bwumwe. Aba si abo uwo mugabo wambwiye ngo rafite fiance. Fiance we uwo mugabo yaje gushaka mu muryango w'iwacu. Nguko. Kurya no kuvuga ngo sindanasubira kuva namenya ko umugabo ari mu muryango w'iwacu. Fiance we yari uwo mu muryango. Ntabwo turi bavuga amazina n'ibihangane. Uwo mugabo we niba ari bukureba n'amabara yakoze ari buhita yibuka. Ahubwo arahita avuga ati wakunsubiza. Nigada. Ni ukuri ku Imana. Tugiye ukuntu byagenze neza. Ku myaka 12 nanjye. Yabikoze ruzungu. Amuntu uneye ubwoba. Oya nabwo. Ese kukuze nawe urezerega ntukagira ubwoba. Nanye nezemo. Nawe urezerega. Najya ura nk'imyaka ine. Oya. Ese utegereje kumera amahembe. Simbizi. Nuko rero ubwo umuntu inyuma ntarwo se wigize uvuga ati si wa turamenya sida. Wari utaramenya sida. Reka ntabyo narinzi. Na prudence sinarinzi cyari cyo. Ntabyo nari nzi ko kurumva nihuriraga n'abantu turi mu rugero rumwe nkumva nyine ubuzima n'ubwo. Fiance w'uwo mugabo mwagiye muganira se? Kandi nkubwira ngo yari mukuru wanjye wo kwa mama wacu. Fiance w'uwo musilamu? Shua. Nkubwira ko yashatse mu muryango w'iwacu. Nyuma yaho njye ndibaza niba nyuma yaho ukoreye gutyo mwarongeye kuvugana na rimwe. Reka da naratashye ngeze mu rugo ahantu namenyeye ko yari mu muryango yashatse ngeze mu rugo bakajya bambwira ati nyamara runaka afite umugabo nuko utaramubona. Ndavuga reka njye kumureba nari ngiye kugaruka i Kigali. Ndavuga reka njye kumureba ngiye maze kwambara ngo ngiye kumureba. Ngisohoka mu nzu ubwo urumva nari maze no gupfundura utuberemo gake. Ubukomikomi bwatangiye kuza. Eh? Ubukomi bwatangiye kugaragara. Noneho ndangije ndasohoka ngira ngo njye kubasuhuza nabo. Nkigerayo njya kubona ngeze kuri kaburimbo njya runomoka kaburimbo njye hakurya umuhanda mu rugo. Ngiye kubona mbona wa mugabo asohotse akenyeye isume. Ndabaza se mbaza nyogokuru wanjye ko niwe mfite. Ndamubaza ese uyu mugabo akora icyaha ati ni umugabo wa runaka. Nahise mba nk'umuntu ukubiswe n'inkuba mpita nsubira inyuma. Nibwo kurangiye kuko mwita mama arambwira ati ese ko usubira inyuma bigenze gute. Ndavuga aho ya nsubira inyuma nigendere. Nsubira inyuma ubwo ndagenda. Ubwo urumva njye nari niteze ko n'ubundi nubwo twakoze ibyo tuzanabana. Nsanga yishakiye undi umuryango arambwira ati burya nari mfite fiance. Mu nyuma yaho nibwo yahamagara arambwira ati nari mfite fiance. Nahise nanamukuponanga no kumwereka ko yashatse mu muryango w'iwacu. Ibivuze ngo waje kumureka ibyo ngibyo akajya bikora uzi ko muzabana. Njye nari nzi ko tuzabana ko urumva umwana w'imfubyi nta muntu afite umwitaho. Yego disi. Njye numvaga ko ubuzima bwanjye burangiriye ku mugabo. Si nta mubyeyi n'umwe ufite? Oya si ndanamuzi nimba naravutse no ku giti ntago mbizi. Yo se burya uri imfubyi. Ntago mbazi bose. Ntago nari mbizi ni ukuri. Icyo kigabo ubwo wari waravuze ati uyu niwe tuzibanira ubuziraherezo. Birangije kugenza utyo. Nyuma se umugabo wawe mwaje kumenya ufite imyaka ingahe? Umugabo wanjye twamenyanye mfite imyaka 18. Niwe mwakomezanyije muracyari kumwe se cyangwa? Turacyari kumwe yaranyerereye ubu ngubu turasazanye. Ikada. Ntago bimubangamira iyo abonye uri gutanga story nk'izi? Ntago byamubangamira n'ubu sitarayeri nawe. Narimbanje kubaza nk'uko abyaramwe. Ntago mbangamije gusenya imiryango. Ntago mbangamira nawe ni iji. We mwamenyanye muteze? Ubwo nyine urumva nanjye nararuwe n'amatuza yari afite. Ndavuga ni kabisa uyu muhungu tutabanye. Ariko menya ukunda abahungu bameze neza. Cyane. Ukunda abagabo bameze uteze? So wabureshya gutyo ukabura gukunda abahungu beza barebare. Cyo nkunda umugabo muremure nk'uko umugabo wanjye ari muremure. Umva nicyo kintu namukundiye. Ni muremure. Ni muremure, mbese aratubutse. Arashyitse muri make.
umugabo muto se umugabo muto ntibyavamo mugabo muto kamera bari bamwumvise ngo abagabo barebare bagezweho oya abagabo barebare bari kwisonga mane baza ku mwanya wa mbere ariko se uyu muto ufite ikofi hari ribi oya no kuvuga ngo ese njye ndi mugufi ya sibyo yego nimba ndi mugufi rero ndashaka n'umugabo muremure basi tutareke kuryo tuzajya tugendana basi nitumara no gusaza akajya avuga ati dore kare anakanake n'uwo mugabo wanjye bazi ko ndi mushikiwe kwere kuyo tugendana wenda no kubera ko wani gihe ububona dusa iyo tugendana ububona mbese ibintu ari sawa nawe akajya agenda mbwira ngo akanakanje kanakanje ubundi umuntu wazanye irandirimbo ngo inana yakoze umuntu kada yakoze umuti kuko iyo ndi kujyana n'umugabo wanjye akavuga ati nana wemo nonese ko abagabo benshi bahura n'abantu barabanje gukubita imbeba n'iki no guca amatunda muhura we byagenze gute mwahawe tubwireho uko mwahuye niwe bitajya bikubona duhura nari n'inkwereye agacupa ariko akaba ari ikigabo gikuru kinyirukaho none aza kumbwira ati maze iminsi nkubona uza kunywa ko yacuruje akabari iminsi nkubona uza kunywa yego none iki kigabo ni igikuru kirakurusha imyaka icyo cyaguteretaga cya mbere waretse nimba mutararyamana nkakikurinda nese wowe wakindinda gute nyine ubwo arambwira tu mbona ari kwiruka ajya gutanga inzoga ariko abimbwiraho ndamubwira ndaza ngusange kuri kontwari tubiganire yakubwiye ko arakikurinda te ubwo nyine nanjye niko nashakaga kumenya yego arambwira ati ubwo nyine ndashaka ko tubana ndashaka umugore urumva nanjye nari maze kwera ari umaze gukora ibintu ubwo niba ari ukibikora ko numvaga abakundaga abahungu icyo gihe ntabwo nari nkibikora nari naramaze gusobanukirwa wamenye ubwenge bya bintu byo guhora uvuga ngo umugabo ameze ate reka nari namaze guca akenge urumva ibyo byari iby'ubwana mageze arambwira ati rero ndashaka umugore kandi ni wowe nta wundi mugore nshaka yego urumva rero umutipe ukora mu kabari ari mwiza abasore baramukunda abakobwa baramukunda yakoraga mu ibara akabari karake ndangije nibwo nagize gutya turabana ubwo urumva twamenyanye nyine tumaze kumenyana turateretana nk'igihe gitoya tuba turabanye ariko tubana tutararyamana urumva ko nari naramaze kwifata uramenya kenge naramaze kwifata arambwira ati ngiye kukwishyurira ishuri wige numara kwiga uziga uba hano utaha hano sinzagukoraho arishyura ndiga amaze kwiga mbona ko bigeraho noneho kwiga birananira mbona ko byanze pe ndavuga se ubundi binzakuramo iki umugabo turararana mu buriri ndi nka mushikiwe kandi ntituvukana isenge ndi muzima noneho nkajya ngeraho mvuga sindi muzima umunsi umwe ndavuga nereka nisuzume ndagenda niyambarira akamucikopa dore ko nari nufite nakuye no mu kigo cy'imfubyi twinshi kagera watagukoraho se ndakambara kambara umaze kukambara urumva aho ngaho nari maze gukura maze kukambara ngiye kuryama ndaryama ndasinzira urumva naryamye akaguru kamwe kari hariya akandi kari hariya nuko yego noneho kuza twaga mu z'ibyumba bitatu na salo na korodori iri mu gipangu cyayo cyonyine araza arebera mu idirishya akimara kurebera mu idirishya ngiye kubona mbona umuntu ari kundeba mba ndibyukije nk'uwasinziriye winyagamburuterekagura ubundi amaguru ndayatagaranye ngiye kubona mbona yinjiye mu nzu nahise mbyuka vuba vuba ndagenda mu kubita bizo yo kwitamo kaba biramucanga nyimara kubikora gutyo mba ndamuhobeye ubwo urumva namukubise bizo mpitana namuyambira n'urugwiro rwinshi cyane urumva nayo namwiteguye nanamupangi baderiradisi nanjye nayo ngiye gufata ku ngufu uwo munsi nayo n'abayederi ariyo twararushye yego ubwo ngiye kubona mbona mukaba udawaraje wese mbona nanjye arankubiye n'urugwiro tujya kurya tumaze kurya ajya muri dushe arakaraba amushyira amazi amaze gukaraba amuhereza isuma arihanagura ndaza ndamusiga igihe cyo kumusiga urumva ngiye nayo namaze kwiyambura nuko umugabo birabaye nyine mwana ariwe umugushije mu mutego cyane ejo mwarasize nicyo oya ubwo se urumva ngewe iyo mutwarwa n'abandi se wabonaga uri kwipfira utabivamo nabonaga ndi kwipfira we ubwo se iyo nza kumutwarwa n'abandi ubwo rero biraho gatuye umukenya kabiri kangahe mu buriri turyama nabaye nka mushikiwe ntiharimo ikibazo njyewe numvaga ahubwo ko nabaye n'ikiremba kwa kundi bavuga ngo ibiremba bibaho numvaga ko nabaye ikiremba utereka nsuzumeshe
ubwo nyine bibaye biba bibaye penalite biringiye yo nibwo hese twarinde ariko mu gusuzuma ngo byagenze bite wasanze ibintu bikiramo byari biryoshye neza ibintu byari biryoshye uyu mutontoza ko makanimero ko nzamutereta numve niba yanyimira ko nawe twazaganira numve mu buyangane na uyu mugabo we nago mu muzi nago twamvuze amazina nago yabyemenye nyine ni ibintu by'abantu babaraciyemo batwibwirira none se mwana umuntu nakibaza mu icyo gihe urumva abantu benshi abagore benshi abakore n'abakobwa nimwe mu bamushaka ko abagabo bifata igihe mwasezeranye akaba aribwo kigera bikagenda neza ntibagize ubwo buko yakugira yavuga ati umugore wanjye ni ndayese oya ni ukuvuga ngo njyewe nkimbibona gutyo kuko nabonaga abakobwa benshi bamwirukaho ese mvuga nanjye ndafatiraho ngaho ndishakira umugabo ndishakira kwibyarira ahita mfatiraho mba niboneye umugabo si uko namukwepanye se nkaba ndamutsindiye ntabwo wigeze utekereza ko kuba atajya gusaba kandi muhurira mu buriri ashobora kuyiryamana yiryamanira n'utundi twana yari yarandetse ngo nzabanze nkure mama kubitekerezagaho nawitekerezagaho ariko waranyihorera ngo nzabanze nkure urumva no kuryamana ndyamugoshije mu mutego shane wowe pe mujye muri comment ariko sindafashe ko ari umukunzi we nabaragiye muza mugatera abantu amabuye uyu muntu yari umukunzi we nyuma se ubwo muri iyo minsi urumva mwarahuraga ukumva hari ibyo ushaka kwa gukorera ntabikore ntibagira ganze ukavuga ati wakirebaga jamaka kabisa oya kemura hano hanze wowe muca nago nari nkufite ahubwo ngiye nararindiraga nkavugana umunsi uzaba umwe tu Munsi uzaba umwe kurumva ko ntakundaga kwambara we yarazaga akabasha kwihangana ariko ngiye kwihangana byaranze kurumva nishakiraga ibintu tu paka waza mbwora rero nabihuzaga n'imwe bya kera ukumva urabikumbuye se nari nkumbuye nk'uko nyine ubona ikintu hari ukagira amatsiko yo kurya ibiryo biteretse hariya mwabona nyuma yuko hari ugeze kutubwira gasitori kuko byakugendekeye mbere ukiriho akana ku myaka icumi ubwo we mwongeye kubona narise nk'imyaka ingahe hari haciye igihe kintu urumva nari ngize 18 urumva ko hari haciyemo igihe wari warongewe na bisugi nari narabaye isugi maze siporo z'ubwo wari ukizikora cyangwa wari waraparitse yego n'ubu maze ndi umugore ndazikora kweri umwana kameramani ngo kure ngo agende kuri skate bya danje ndaje aho tuzagenda tukamanuka no kwiga ku ikorosi rya rwamara hari aho wahakata na skate ikibazo naje kubyara mbazwe yo ntabwo nasubira kuri skate kuko nshobora kugira agese damonoze ariko izindi siporo zose zibaho dukuyemo skate kuko skate yo intera ubwoba aho nabagiwe yego buriya bisaba gukoresha igice cyo hejuru y'ibalancing ahantu niko mbitekereza n'ubwo neza ni ukuvuga ngo urumva biba bisaba kugenda usa n'uwigira gutyo urumva ahandi bakubazi hashobora kuba havamo ikindi kibazo ubu rero ubwo urumva nimba naranabyaye mbazwe urumva ko ibintu biryoshye ahubwo kurusha ubu ndacyari agasugi uramenye mata nange utangusha numvise ugusha kubi ariko ngeze sinapfa kugwa wowe ntabwo wapfa kugwa ngeze sinapfa kugwa buriya ntabwo wapfa kugwa ariko iyo ngiye kubyuka mbwira imana ati ndabizi satana nambika ibintu byinshi ariko mfasha mbisimbuke kandi imana iranyumva buriya utusiporo uzi twa marondage gutera ibyo inyuma sugura tu koko ziriya ni mu busa byatanga ntabwo uri kumbeshya mwamuwe dream tv mujya mu comment umugore mura mushaka ari gutera ibyo inyuma amarondage n'ibindi nk'ibyo tuzamuze ni ukuri okay uzabidukorera zabikora uzabidukorera bigende neza ubwo reka bari ko tubiteganya hanyuma ni akaje kajambo abwira umugabo wawe kajambo nabwira umugabo wanjye nuko mukunda nyine kandi akaba yarankuye mu bandi bakobwa uzi ko abakobwa twavukiremwe batarabona abagabo nigada ubu ngubu abagabo mwabaye iboro wowe ntabwo ubizi abagabo mwabaye iboro ko batadutera itaso abagabo ni ibiryo bihiye ariko se ntimugikunda agafaranga se oya agafaranga ko umugabo kera ngo yari ufite amafaranga reka nkubwire buriya ikintu cya mbere burangiye mbona mu buzima ni urukundo amafaranga n'ubundi ntago ariyo agomba kujya imbere cyane none se nimba imana yaraguhereye ubuntu kuki wowe utangira amafaranga buriya mba numva ahubwo kugira ngo batangire amafaranga nk'aba babebi nyine bajya ku muhanda nijoro mba numva aho kugira ngo batangire amafaranga bashakamo nk'umuntu umwe bakaba inshuti bikarangira mukuye no muri wa muhanda hatabayeho kuvuga ngo amafaranga
Franga ari kujya mu bemera ko yaguze umwana w'Imana. Yego. Ariko abantu ngo basa. Naga ari meza. Ariko abantu ngo basamane ngo batega ngo iwahuye nazo nyinshi cyane ngo ingo zarenze ijana urasara. Niko njya mbyumva nyine kuri bano bantu bajya mu mihanda ngo iyo byarenze ngo nimba ari ijana barasara. Ngo biriva. Byamenye uwabikoze. Nandi bo nibaza hari impamvu batavamo. Nanizi ko impamvu ntekereza ko bashobora kuba batabisohokamo cyangwa batava muri uriya muhanda biterwa nuko nyine baba baragiye babona ubwoko bw'abagabo benshi akumva kunyirwa n'umugabo umwe bizamugora. Oya biba binagoye kuko nimba umugore cyangwa umukobwa ndetse nta n'umukobwa ukibaho umukobwa n'ufite imyaka itanu cyangwa itandatu cyangwa irindwi urengeje imyaka irindwi aho yamaze kuba umugore. Niyo mpamvu usigaye ubona abatipe benshi basigaye bashaka abagore babyaye agashaka umugore nk'uw'abana batanu watarabyara akamushyira mu rugo. Abakobwa bose babaye abagore. Ibihe tugezemo rega ni ibihe bya nyuma ubusambanyi buri hejuru bwabaye by'indengakamere. Yego. Hanyuma rero ubwo nabavuze ngo mujye muri comment musigemo ibitekerezo bifuza n'umugore kumubona ari gutera amarondage iby'inyuma skate niyo yatubwiye ko atazakora ubutatuzamuntu ari gutera nizere ko ibyo bintu uzabikora. Oya byose nzabitunganya neza amarondage amasport ibintu by'amakaratoma hafi ekato mayikora byose. Oya karato mayikoze wameneka. Oya nta kumeneka byose nzabikora agakuruka mwe agakurikiye kandi yako. Ikintu mba nanga ni skate yakoresheje. Reka tubigenzure gutyo ubwo tuzahura ubutaha ibyo turimo ababyishimiye mujye muri comment abariho neza. Okay, hanyuma wakoze cyane reka tugushimire. Namwe murakoze Imana ibahe umugisha kandi isubize wa mukuye. Blessings over blessing dusubire ubutaha.